Bamwita Kanyabugande Olivier, twamenye ku mazina ya Nyaxo. Ni umugabo aka kanya urimo urakurikiranwa nyuma yo kugaragaraho ibikorwa byo gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ibi byaje guhamwa nyuma y'aho asabye imbabazi abinyujije ku mbuga nkoranyambaga ze, ndetse n'umuvugizi wa RIB agira icyo abitangazaho n'icyo barimo gukora. Tugiye kunyura mu itangazo yasohoye witwa Nyaxo, ndetse tuze no kugaruka ku byo Murangira B. Thierry yatangaje kuri iki gikorwa cya Nyaxo yakoreye kuri TikTok. Ibaruwa yitangira igira ati: "Gusaba imbabazi. Muraho neza, aka kanya nje hano gusaba imbabazi abantu mwese mwari munkurikiye kuri live nakoze iri joro ryo kuwa gatanu, itariki 11 z'ukwezi kwa kane, umwaka wa 2025, saa 3 za nijoro kuri TikTok, aho njye na bagenzi banjye twari kumwe twavugaga ibitajyanye n'ibi bihe turimo byo kwibuka ku nshuro ya 31 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Nsabye imbabazi Abanyarwanda mwese muri rusange, cyane cyane abo byakomerekeje." Aya ni amagambo yanditse arimo arasaba imbabazi, ariko ingeri zo z'abantu bagiye bagaruka kuri bino bikorwa, cyane cyane kuri Nyaxo n'abandi bakomeze kugenda bagaragaraho gushaka kugaragaza ko batari bazi ibihe, ndetse n'abayivuze ati: "Rwose mubabarire." Ariko tugiye kurebera hamwe ese ni iki RIB yabivuzeho. Yakomeje agira ati: "Nsabye imbabazi Abanyarwanda mwese muri rusange, cyane cyane abo byakomerekeje. Ndashishikariza kandi urubyiruko n'ibyamamare cyangwa abakoresha cyangwa aba social influencer gukomeza gukoresha imbuga nkoranyambaga mwese neza kugira ngo duhashye abapfobya jenoside." Ahangaha yanditse abapfobya jenoside, ntiyakomeza ngo asoze avuge jenoside iyo ariyo, kandi yakabaye Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, ariko bagiye bamukosora muri comment nk'uko twagiye tubibona. Arangije arandika ati: "Murakoze." Asoza amazina ye, Kanyabugande Olivier, shyira muri bracket Nyaxo. Nyuma rero y'aho ibi bimenyekanye, ibyo Nyaxo yakoze kuri live ya TikTok, murabizi abantu bajya bakujya ku ma TikTok cyane bakunda kubona uburyo abantu baba baganiramo kuri TikTok, bavuga ingingo zitandukanye. Ariko ntekereza ko abantu benshi, hari abantu bakurikiye live ye, kuko ni umusore muri ino minsi itambutse mbere y'uko uno mwaka utangira cyangwa se mu itangira ry'uyu mwaka, ni umusore wagiye umenyekana cyane, ugaragara cyane ku mbuga nkoranyambaga ari gukora ama live kuri TikTok. Rero ibyo byose byashidutse akozemo icyaha navuga ko ari nko gutatira igihango cy'ubunyarwanda. Aho rero byaje gutuma n'abamukurikira bamwe na bamwe bagiye bashyiraho ibitekerezo byabo, aho umwe yaje amubwira ati: "Twibuke twiyubaka." Undi aravuga ati: "Ntibavuga abapfobya jenoside gusa, bavuga abapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994." Arangije aravuga ati: "Thanks." Ni ako kantu yamubwiye. Witwa Uwase Jackie, ubwo ni Jackie abantu benshi muzi: "Usabye imbabazi arazihabwa. Uwiteka akomeze abane natwe muri bino bihe turimo, twibuke twiyubaka." Urumva rero hari abagiye bamugaragariza ko gusaba imbabazi ari byo. Hari n'umuntu wavuze aka message navuga ko abantu benshi bagiye bagarukaho, avuga ati: "Rwose gusaba imbabazi ni bimwe mu bintu byaturanze nk'Abanyarwanda, kandi nibyo byatumye tugera ahangaha nk'Abanyarwanda twese hamwe muri rusange." Ubwo rero ni message abantu bagiye bamuha, ariko navuga ko ari kimwe mu bintu abantu bagiye bagarukaho bibaza kubera iki urubyiruko ari rwo ruri kugaragaraho cyane cyane ibikorwa by'ingengabitekerezo no kudaha agaciro Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Rero. Nk'uko ikinyamakuru Igihe cyabyanditse, nacyo cyagerageje kuvugisha uyu mugabo kugira ngo nawe asobanure neza ibi ngibi uko byagenze. Ni ikiganiro umunyarwenya yari ayoboye agikurikiranyweho n'urubyiruko rumukurikira cyane cyane kuri TikTok. Ubwo turi kugaruka ku nkuru Igihe banditse, batera urwenya, yewe n'ugerageje kubakebura bakamwima amatwi. Umva ikibazo ahantu kiri, nk'uko ikinyamakuru Igihe babyanditse, batera rw'urwenya, biza kurangira noneho n'abagiye babakebura, urumva bakurikira, bavuga ati ibyo murimo ntabwo ari byo, bakamwima amatwi. Aho rero niho hari ikibazo, nyuma y'aho abantu batari guha agaciro, cyane cyane urubyiruko batazi uburemere bwa Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Nyuma yo kuva kuri iyi TikTok yari yateguye kuri TikTok, Nyaxo yasubiye ku mbuga nkoranyambaga ze, atambutsa ubutumwa bwo gusaba imbabazi, yisegura ku bakurikiye iki kiganiro ndetse n'Abanyarwanda muri rusange. Urumva rero ni cya kibazo abantu bakomeza kugenda bagarukaho, bati haracyakenewe imbaraga nyinshi kugira ngo urubyiruko, abana bakiri bato bavutse nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, baze bazamenye uburemere bwa jenoside nyuma y'ibi bikorwa Nyaxo yakoze. Ubutumwa bwe, Nyaxo yagize ati: "Aka kanya nje hano gusaba imbabazi." Ni message twasubiyemo cyane, ahubwo reka twihute turebe ise umuvugizi w'Urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha, RIB, rurabivugaho iki? Rero Murangira B Thierry yabwiye ikinyamakuru Igihe ko bagiye gusesengura ibyakozwe, hakarebwa icyakorwa. Mu magambo yagize ati: "Ikibazo ni ugusesengura ibyo yakoze, hanyuma umwanzuro uzafatwe nyuma." Ubwo yarabajijwe niba ubutumwa amaze iminsi atanga bwo gusaba imbabazi, bwo gusaba abahanzi gukoresha imbuga nkoranyambaga zabo barwanya abakwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside, abayihakana ndetse n'abayipfobya, umuvugizi wa RIB yagize ati: "Kwigisha ni uguhozaho, ntabwo wakwizera ko ubutumwa watanze bwumviswe na bose." Ubwo urumva icyo yashaka kugira ngo avuge, ko kwigisha ari uguhozaho, ubutumwa biraza gusaba ko buri muntu wese, ntabwo ari bose babyumva kimwe. Nk'uko yarabivuze, hari abinangira gusa, hari abinangira gusa. Tuzakomeza twigishe ariko tubijyanishe no guhana. Ni amagambo ya Murangira B Thierry yatangaje nyuma y'aho uyu musore Kanyabugande Olivier aka Nyaxo yakoze, ndetse ni ibintu wumva aka kanya nk'umwana w'urubyiruko, nk'umwana uzwi ku mbuga nkoranyambaga, guhita wumva icyo kintu ko yakoze, abantu bakamukebura ntiyumve uburemere. Ndetse nyuma y'aho iyo live niba imaze amasaha 1, 2, 3, 4, 5, ataratekereza kabiri ngo yumve ubwo buremere n'ibihe turimo, agakomeza bakajya mu gutebya, bakavuga urwenya, bakajya mu bihe kuri live, ni kimwe mu bintu navuga ko bibabaje nk'Abanyarwanda turi mu bihe byo kwibuka abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Buri Munyarwanda wese yakabaye yumva neza ibihe turimo. Noneho navuga ko bise bigira n'imbaraga kurusha ku muntu nk'uyu nguyu nka Nyaxo. Si umuntu wenda bavuga ngo ntiyabaga mu Rwanda, wenda avuye hanze, hari amateka amwe atazi. Ni umwana wakuriye mu Rwanda, buri kimwe cyose ni mu Rwanda, ariko tugeze ku nshuro ya 31 twibuka, ariko hari abantu batarumva uburemere bwa jenoside, harimo noneho n'abasitari. N'iki kintu Murangira yavuze ati abantu b'ibyamamare, abahanzi batandukanye, ibyamamare muri segiteri zitandukanye, bakabaye nabo hari ubutumwa runaka bakomeza gutanga kugira ngo. Dukomeze kuhashya abapfobya, abahakana jenoside n'abagoreka amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, cyangwa n'uburyo yateguye. Hari abantu baba bashaka kugira ngo bagaragaze ko itabaye, ariko ibyo byose haba hakeneye ba bantu bafite influence nini, b'abantu Abanyarwanda bakurikira n'abanyamahanga benshi bakurikira, kugira ngo tubahe ubutumwa bugaragaza ukuri kw'ibintu uko bihagaze, babone ko uburyo hari ukuntu hari abantu baba bakeneye, bameze nka ba Tomasi, baba bakeneye bya bimenyetso, bwa buhamya, bya bintu byabaye, biba bikeneye kugira ngo umuntu umuhe ukuri kujyana n'ibimenyetso, kugira ngo nawe azagende abwira abandi. Rero nibyo bintu abantu batagiye basobanukirwa, cyane cyane ibyamamare, ari nacyo kintu Nyakisa aka kanya ashobora kuza gukurikiranwa, tukaza kumva ko yatawe muri yombi ndetse agakurikiranwa kuri iki cyaha. Ariko tumwifuriza ko niba yabikoze par accident, bize kubera abandi isomo, bajye babanza batekereze ibihe turimo. Ndetse navuga ko ntawamwifuriza gufungwa, ariko tujye tubanza twibuke ibihe turimo, twibuke noneho n'abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ibihe barimo ubu ngubu ntabwo ari ibihe byoroshye. Buri Munyarwanda wese aho ari aba agomba kubahumuriza. Navuga ko buri Munyarwanda wese aho ari aba afite kuba yahumuriza uwarokotse jenoside, kugira ngo nawe yongere abone icyizere cyo kubaho, nubwo icyizere navuga ko cyo twamaze kukibona, ahubwo kugira ngo abone ko hari abamuri hafi. Ubwo rero ni uko bimeze, kugira ngo tuze gukomeza kugenda dukurikira amakuru agenda avugwa n'ibi. Turaza kumenya icyo RIB umwanzuro yafashe kuri kino kibazo, ariko twizera neza ko uyu musore ashobora kuba yarabikoze atabigambiriye. Gusa niba yarabigambiriye, amategeko araza gukurikizwa, kandi twizere neza ko nawe ahari yahakuye isomo rikomeye cyane. Reka mbashimire, tuze kubana mu bindi biganiro, kandi dukomeza kwihangana muri ibi bihe bitoroshye u Rwanda rurimo n'inshuti zarwo.